reka ndavuga ngo ni byishimo equipe y'igihugu y'u Rwanda itsinze itoko biri kuri kimwe azizuru yimbute aha ngaha ndashaka kugira ikintu kimwe hano ni mu Rwanda rw'abanyarwanda na aya namaho yavuguruye aya namaho ya Kagame na kipe izakura amanota 3-1 ninjye ubikubyiye kandi nk'umuntu na kipe yo hanze izakura amanota 3 kuri stade uri yimvute ko wamaze gutsinda itoko bibiri ikipe twayitsinda itoko kimwe tuva inyuma turayibyishyura uri yimvute kuri wowe yavuye iwabo nkwivugisha ngo yaradutsinze ngo sisi ndababyira umuntu yishimiye ko ari iwabo nanjye rero hano ndi mu rugo hano ndi mu rugo ngomba guteranya kubita hasi na kipe nimwe izakura 3-1 umutoza hano amaze ku areba mwe bakinyi bagiye bazamo witwa Samuel Gretti uramwana munyute uriya mwana n'igihe cyose azaba arimo hano tuzatora dukubite hasi uzatora yabake mu kubita nawe azana Brazil hano twaye kubita cyigira kuki hano ndi mu rugo ku bafana banje none kugira ubyamere ko ngende umutoza w'abafana nahuje abafana bose wabonye gacuma wowe Internationale gacuma imeze bite sawa Na kipe izakura 3-1 Numva nkubwire iri jambo narivuze kuri Rwanda Magazine nababwiye ati amahanga yose bajye bagerageza hanze hano ikintu bazajya bashobora ni draw ariko sitade ni yacu muzehe wacu turamushimira Perezida wa Repubulika kuva yayubaka twari twayitsindirwamo bazajya baza tunyafura baza dukubita hari hashize imyaka 13 amavubi adatsinda Benin ibaze amabyi ya kera yarumye urumva igihe cyashize ntabwo kigaruka ubu noneho rero banza unyumve ijambo ngiye kukubwira hari kera tutari twisuganya ubu nyakubahwa Perezida wa Repubulika yatwubakiye sitade n'amahanga yose wabonye ko yatangaye niyo mpamvu nta kipe n'imwe izigira kura n'inota hano ndabikubwiye ndi gacuma tangariza amakipe azahaza arimo ikipe y'igihugu ya Libya yewe ntuzi n'ibibazo bahorana se nyine ntuzi ibibazo bahorana umva ibitego bike n'ibitatu kuri Libya hano ndabivuze ejo bundi nabwiye umunyamakuru ndamubwira ati amavubi yacu azatsinda ibitego bibiri ngo nutsinda ibitego bibiri uzaze nguhereze vemiri umva ubu ngiye kumureba natayama ndamushyira mu itangazamakuru uko bimeze niwe mukinnyi wakwemeje muno mukino bose oya bose ntabwo ndi burobanure nagera kuri nomero 8 mana we umva nkubwiza ukuri abakinnyi bose bakinnye tutarobanuye ku butoni cya mbere twashakaga ni intsinzi ubonye iriya penaliti abyeye garidiye ngo ushyire iburyo cyangwa ushyire ibumoso hitamo aho ushaka uriya mwana bamwita jihadi niwe munyamuniwe dufite ukina i Burayi Samuel Gretti niwe mwana ariko tubanze tubwire uriya mwana yasimbuye Muhire Kevin ariko yagize gukreya uburyo bwinshi cyane bwo gutsinda ibitego ari n'amavi ikipe y'u Rwanda yakubise pressing hatari abantu bakavuga bati ntabwo byari bikwiye nyamara igice cya mbere cyarangiye dutsinda igice cya mbere kikirangira umva kumeze uti nge nagiye muri vestiaire nivugana n'umutoza ndamya we ko ari impinduka gusa iyo ariyo yose nge ndi umutoza wange nge ndi umutoza w'abafana ubihakana arashingira kuki nge kapiteni nge ubazanye abana abafana bose ubona mbabwira muve mu bintu bya Kiyovu muve mu bintu bya Rayon Sports muve mu bintu bya Pele muze mu Mavubi dutere dukubite hasi ubufani kirebe zose nazihuje gira ubutumwa utangariza ni makipe agiye kuzaza mu Rwanda dusoza ikipe zose zizaza aha ngaha ndi hano na kipe izakura 3-1 urakoze cyane ninjye ubikwibyira hanyuma wowe witwa nde anyita Alegisi amazina yanjye njyewe ndumva mfite ibyishimo bya hatari kubera ikipe yacu ikintu cyashimishije ni uko itsinzi dutanye itsinzi twebwe nk'abanyarwanda niwe mukinnyi wakwemeje Emmanuel Mangwende njyewe Emmanuel Mangwende ahantu ari hose wumve ko mukunda mwemera bya sana witwa nde wowe njyewe bahita Simeon njyewe navuye mu Kagarama Kagarama Kicukiro nkaba naje gufana Amavubi njyewe nkunda Mangwende nyifuza kuba namukinisha muri Man City na handi na mwifuriza rwose byari bitwa David ikintu gitangaje badutsinze mu gice cya mbere bagira ngo birarangiye hazamo umwana witwa Rukubinkondo ruboneka haza uwitwa Mangwende ziramindu ko umutoza yakoze byagaragaje ko
twashakaga itsinzi rubane kafataga imipira ajyana imbere ariko umunsi abafana baje ari bakeye oya nta kibazo abafana harabari bakiri hanze bari bakinjira sibyo ariko abari bahari barahagije cyambere na tatatu hano hano abakipe zayica zayica ubu ngubu ngiye gukora iki ngiye kwitoza nyiteraza ikipe yitwa Libya irarya bine bine idakozemo bine hanyuma dusoza nyuma yo ku Rwanda rutsinze wowe aka kanya ugiye gukora iki ehe ubu ngiye kunywa ugiye kunywa ehe ubu ngubu itsinze ubu ngubu ndamanuka maze neza nushe ehe ugiye kunywa iki umva ehe cyamitsinze kimeze neza cyamitsinze umva kinywa ugiye kunywa iki ugiye kunywa iki ah nitwa Nere Celestine aba ndo mutoto wa Rutsiro nakuye mu Rutsiro njye gufana amavubi yacu ntakiza ngo kuva mu karere ka Rutsiro ujye kuri stade Amahoro ugataha n'ibyishimo nk'ibi ngibi ku mavubi amavubi yacu oye umusaza umusaza uriyumva ute nyuma yo gutsinda njyewe rwose umfite ibyishimo byinshi naje nzi ko amanota ndayakura ahangaha bene yaje yari izi ko ngo yadutsindiye hanze ikadutsinda ibitego ngo bitatu ngo yari izi ko yaje yizeye ko ifite itsinzi ariko hano mu Rwanda iwacu nta kipe izakura amanota ubu ugiye gutaha ujya mu rugo ugiye gukora iki ngiye kujya mu rugo nduhuke ejo sinzakora akazi ngiye ngomba kubanza kwishimisha nzaryama kuko ubu mfite ibyishimo byinshi cyane ufite umugore mfite umugore n'abana batatu ugiye kumukora iki umugore ni ukumufata neza nka mu masa n'abana banjye nkabagura ikintu cyose bashaka kuko insinzi ngiye ndayitahanye rwose sawa urakoze urakoze hanyuma rero ngira ngo ni ngiye uhari reba kamera reba hano muveho mane mva ngiyewe ni ukuvuga ngo nge naturutse Nyagatare nje kufana amavubi wumvise amazina yange banyita Nizeyimana Jean Claude from Katabagemo hanyuma nyuma yo gutsinda uri yimva utungubu umva nkubwire very fantastic meze neza cyane ubwo reka nkubwire ikintu reka nkubwire ikintu buriya Beni buriya Beni twajya kuhirya ibitego bibiri ku busa habayemo ikibazo gatoya habayemo gusimbuza amahari amakantu ariko umutoza wacu na umva bama umva icya Afurika turagifite n'ikisi tuzakijyamo hanyuma dusoza ngwino ngwino tuganire umukunzi w'ikipe ngwino wigirane inyuma ngwino ngwino wigirane inyuma tugusorezeho waje you are coming uri nyimbute rero nanjye nkuko bisanzwe nyiraga sante nasiyonali sante zidiyo de potoriko de geramani ndira korona kituna logo kituna grifu ndishimye nk'umunyarwanda kazi ndanezerewe iyi stade Amahoro iyo musaza navuze ngo nta munyamahanga uzayitsindiraho nakora byinshi ni duro ariko turabikoze bamwita Nizeyimana Jihadi n'amafa mu ngongoni reba nawe itegereje neza uranamwambara yesa ngo ugire icyo ngira ubutumwa umugenere kuri ku Imana nayo nyiragasazi ndakubwiye ngo iyi stade Amahoro naravuze ngo nta munyamahanga uzayitsindiraho nakora byinshi ni durome ariko nishimye nanezera nk'umunyarwanda nk'umusiporutifu w'Amavubi Jihadi batsinze igitego ngira ubutumwa umugenera ni ukuri k'imana akaba ananyogeze cyogeze wanyemerera bamwita Nizeyimana Jihadi umwana w'inkotanyi y'imana u Rwanda arangiza ngo arikaraga yigira akagoma yigira agaca areba iburyo bwe nk'uko yigishijwe kitamaduni ayo maso yigira inyuma y'inkotanyi yigira imbere go gori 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 yibari igisasu yibari igikompera yere ku muzingo ngena ayo rutire gaburika urakoze cyane urakoze cyane reka tugushimire thank you very much thank you for ever my brother yani mtangazaji wa habari mimi najua Kiswahili ni lugha ya taifa nimefurahi sana Wanaita jengwa na nani vijana Wanaita jengwa na sisi wenyewe sisi wenyewe yeah sisi wenyewe yeah asante sana katukusa